Hongeye kwirirwa nshuti bakunzi ba Rwanda Driving TV. Aka ni ka kanya tuba tuje gukosora ibibazo 20 biba byakozwe. Mwibutsa ko niba utarakora subscribe wabanza ukayikora kugira tujya tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Twihuse rero n'ikibazo cya mbere kiragira kiti: iki cyapa kivuga iki? Ese iki cyapa kivuga iki? Uri nk'umuyobozi ukakibona mu muhanda, iki cyapa kivuga iki? A. Ikoni iburyo. B. Akazamuko gashinze cyane. C. Akamanuko gashobora guteza ibyago. D. B na C byose ni ukuri. Ahangaha rero nk'uko ubibona igisubizo cy'ukuri ni A. Ikoni iburyo. Nizere ko wafashe agapapuro n'ikaramu nawe uri kugenda ukosora. Twihuta n'ikibazo cya kabiri. Ibinyabiziga bifite ubugari bufite ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare. Ibyo bipimo bikurikira ni ibi: A. Metero 2 na santimetero 10. B. Metero 2 na santimetero 50. C. Metero 3. D. Metero 2. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni A. Metero 2 na santimetero 10. Mushishikariza ko wareba iyi video ukagera ku musozo, kuko ibibazo bigenda bigaruka inshuro nyinshi. Nawe wajya mu kizami ugasanga hari bimwe byagiye bigaruka, ariko iyo ucikirije video uba uhombye cyane. Twihuta ku kibazo cya gatatu cyagiraga kiti: ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande, kimwe n'ubwa romoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga, ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. A. Metero 1.25. B. Santimetero 30. C. Santimetero 75. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni A. Metero 1.25. C ni B. Santimetero 30. C ni C. Santimetero 75. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero andika ku gapapuro igisubizo cy'ukuri ni santimetero 30. Ubwo igisubizo cy'ukuri ni B. Ikibazo cya kane cyagiraga kiti: ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora igihe atwaye ikinyabiziga mu gihe cy'ibihu, imvura nyinshi, umwuzure cyangwa umukungugu mwinshi? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga utwaye ikinyabiziga wakora iki igihe cy'ibihu, imvura nyinshi, umwuzure cyangwa umukungugu mwinshi? Ese wakora iki? A. Kugendera mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda ucunga ibimenyetso bigarura urumuri. B. Kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. C. Gucana amatara maremare hanyuma ukagenda. D. Kugendera ku murongo ugabanya umuhanda mo kabiri unareba ibimenyetso by'umuhanda bigarura urumuri. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. Twihuta n'ikibazo cya gatanu cyagiraga kiti: iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Iyo bavuze ibyapa ndanga ubwo ni plaque baba bashatse kuvuga. Ese ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A. Ibyumweru 2. B. Amezi 2. C. Ukwezi kumwe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni A. Ibyumweru 2. C ni B. Amezi 2. C ni C. Ukwezi kumwe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Ibyo bikorwa mu gihe kingana n'amezi 2. Twihuta n'ikibazo cya gatandatu kiragira kiti: iyo ikinyabiziga gifite amatara 2 cyangwa menshi y'ubwoko bumwe,
Ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye, uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga kabiri mu burebure bwacyo. Ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ibyo byose tuvuze nyine ntibikurikizwa ku matara akurikira: a. Itara ndangamubyimba. b. Itara ndangaburumbarare. c. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga. d. a na b byose nibyo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni c. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga. Twihuta ku kibazo cya karindwi, nizere ko ufite agapapuro n'ikaramu uri kugenda nawe ukora ureba urwego rwawe. Kiravuga ngo uretse igihe icyapa kibyerekana ukundi, uburemere ntarengwa ku mateme akozwe mu ngiga z'ibiti cyangwa mu mbaho ni: a. Toni 16. b. Toni 8. c. Toni 20. d. Toni 10. Ese ni a. Toni 16. ese ni b. Toni 8. ese ni c. Toni 20. ese ni d. Toni 10. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, andika ku gapapuro ni toni 8. Igisubizo cy'ukuri ni b. Twihuta n'ikibazo cya 8, kiragira kiti: ikinyabiziga cya mbere mu biherekeranyije mu butumwa kigomba gushyirwaho imbere icyapa cy'umuhondo cyanditse mu nyuguti zitukura: Attention convoy. Aya magambo akaba asomeka neza ku manywa mu ntera ya. Ese aya magambo asomerwa uri mu ntera ya kangahe? Aya magambo Attention convoy. Ese ni a. Metero 200. ese ni b. Metero 150. c. Metero 100. d. Metero 90. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni metero 100. Igisubizo cy'ukuri ni c. Twihuta n'ikibazo cya 9, kiragira kiti: icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'ibi bikurikira: a. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. b. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. c. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ahangaha igisubizo cy'ukuri ni iki? Ese ni a. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. Ese ni b. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. Ese ni c. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ni c. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. Twihuta ku kibazo cya 10, kiragira kiti: ku muyobozi w'ifatiri iki cyapa kivuze iki? a. Kirambuza gutambuka ku muvuduko utarengeje kilometero 5 mu isaha. b. Nta burenganzira kimpa mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. c. Ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha andika ku gapapuro igisubizo cy'ukuri ni c. Ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. Ubwo bivuze ngo bireba imodoka zifite kuva kuri toni 5 kuzamura. Twihuta ku kibazo cya 11, kiragira kiti: igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo 2 yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari: a. Inzira y'abanyamaguru. b. Agahanda k'amagare. c. a na b byose ni ukuri. d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni b. Agahanda k'amagare.
Ikibazo cya 12 kiragira kiti amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ingana: a. metero 100, b. metero 200, c. metero 150, d. metero 250. Ese amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera ingana iki? a. metero 100, b. metero 200, c. metero 50, d. metero 250. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni metero 150. Igisubizo cy'ukuri ni c. Twihuta n'ikibazo cya 13 kiragira kiti umuyobozi w'ikinyabiziga igihe atwaye ikinyabiziga akagira umunaniro utuma yasinzira yakora iki? Ese utwaye ikinyabiziga ukagira umunaniro watuma usinzira wakora iki? a. gufungura ikirahure cy'ikinyabiziga cyangwa gushyira ubukonje mu modoka kugira ngo umwuka mwiza winjire mu kinyabiziga. b. guhagarara akaruhuka harimo no kugendagenda niba bishoboka. c. kunanura amaboko no gufunga amaso mu gihe gito. d. kongera ubushyuhe mu kinyabiziga. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni b. guhagarara akaruhuka harimo no kugendagenda niba bishoboka. Ikibazo cya 14 kiravuga ngo ni ikihe cyerekezo umuyobozi w'ikinyabiziga yinjiriramo iyo ageze aho banyura bazengurutse? Ese iyo ugeze aho banyura bazengurutse, ubwo ndavuga muri rompwe, ni ikihe cyerekezo winjiriramo? a. ibumoso, b. ibumoso gusa igihe ayobowe n'ikimenyetso kimurika, c. iburyo cyangwa ibumoso, d. iburyo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni d. iburyo. Twihuta ku kibazo cya 15 kiragira kiti ni icyo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda? Ese uhuye n'amatungo mu muhanda, urugero uhuye nk'inka, ihene cyangwa n'andi matungo ayo ari yo yose, wakora iki nk'umuyobozi? a. kuvuza ihoni kugira ngo zihunge. b. umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. c. kwatsa amatara maremare kugira ngo utambuke wihuta mu buryo bushoboka bwose. d. kuvuza ihoni ukanyuraho witonze. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni b. umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. Twihuta ku kibazo cya 16 kiragira kiti aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora? Ese uri nk'umuyobozi wakora iki ubona abanyamaguru bategereje kwambukira kuri zebra crossing? a. kwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. b. kuvuza ihoni agakomeza. c. tegereza mu nzira y'abanyamaguru kugeza imodoka izimye. d. kongera umuvuduko mbere y'uko abanyamaguru bambuka. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni a. kwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. Dukomeza n'ikibazo cya 17. Ku manywa urumuri rudahagije hatabona neza, ni ayahe matara y'urugendo ugomba gukoresha? Ese ku manywa urumuri rudahagije hatabona neza, ni ayahe matara y'urugendo ugomba gukoresha nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? a. amatara yo kubisikana n'amatara kamenabihu. b. amatara kamenabihu y'imbere. c. amatara yo kubisikana. d. amatara kamenabihu y'inyuma. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni b. amatara kamenabihu y'imbere. Twihuta ku kibazo cya 18 kiragira kiti urimo kugendera mu nzira nyabagendwa, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? Ese urugero uri nk'umuyobozi w'imodoka, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? a. kuvuza ihoni mu gihe umunyuraho. b. kumunyuraho umwegereye. c. gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. d. kugabanya umuvuduko
mbere y'uko umunyuraho. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni se, gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. Usiga umwanya uhagije igihe umunyuraho kugira wirinde impanuka. Twihuta ku kibazo cya 19 kiragira kiti utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda ukingirijwe n'imodoka ihagaze. Ese ni iki wakora? A. Guhagarara hanyuma ukagendera gake gake witonze kugeza aho ureba imbere. B. Kwihuta wegera imbere aho ushobora kureba ugafunga ikindi cyerekezo. C. Gutegereza abanyamaguru bakakumenyesha ko nta kibazo wakata. D. Guhindukiza imodoka vuba kugira ngo ushake indi nzira wakoresha. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba imbere. Dukomeza n'ikibazo cya nyuma kiragira kiti ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenze abiri y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira. A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ryerekana icyerekezo. C. Itara ndangaburumbarare. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Aha ngaha rero igisubizo cy'ukuri ni D. Ibisubizo byose ni ukuri.